Nshuti bakunzi b'umuterative, nongeye kubaramutsa mbifuriza amahoro y'Imana. Kuri uyu munota rero ngiye kubereka dashboard ndetse n'ibirimo, hanyuma dusobanukirwe ibyo ari byo. Twihuse rero mu minota mikeya tutabarambiye, nagira ngo tubanze twibuke yuko ku bantu batazi indimi z'amahanga, tugomba kumenya ko rwose ibintu byoroshye tugomba kubisobanukirwa mu buryo bworoshye. Tugomba kudownloadinga iyo bita translator, kugira ngo tuze kwifashisha translator mu kumenya icyo dashboard irimo kutubwira. Reka tugende dufungure, hanyuma twinjire kuri dashboard tumenye icyo dashboard barimo kudutangariza. Yes, ndashaka kukwereka icyo muri dashboard barimo kudutangariza, ariko nyuma yo kwereka icyo muri dashboard barimo kudutangariza, ndashaka kukwereka iyi apply, icyo badusaba gukora nanone. Icyo badusaba gutangaza ni nacyo badusaba gukora n'ubundi. Reka rero tubanze dukore copy kuri aya magambo, hanyuma nitumara kuyakopya, ngira ngo kopya amaze kumenya, turamanura gutya tuze tugeze aha hano, tuzamure tugende tugeze aha ngaha, tuhite dukopya aya magambo, hanyuma duhite tuyajyana muri translator. Tukoresheje iyi translator niyo tugiye kwifashisha tumenye icyo bari kutubwira muri dashboard. Iyi translator iyo uyifunguye uhita ugera aha ngaha, hanyuma urabona aha ngaha ni ukuvuga ko ari amagambo y'icyongereza dushaka kumenya mu Kinyarwanda. Iyo ari amagambo y'Ikinyarwanda dushaka kumenya mu Cyongereza, tugera gutya tukabigurana, Ikinyarwanda kikaza aha, hanyuma tukamenya ko ari amagambo dushaka gusobanukirwa mu Cyongereza ariko ari mu Kinyarwanda. Ariko kuri uyu munota ni amagambo dufite mu Cyongereza dushaka kumenya mu Kinyarwanda. Ubwo rero icyo dukora ni ukubigenza gutya, hanyuma ya magambo y'Icyongereza akahita aza mu Kinyarwanda. Turakora hano rero kuri paste, kuko tuyafite muri copy paste, turakora copy and paste hano gutya, hanyuma ya magambo yacu avuga ngo apply to the Global Pi Influence Program to expand your reach n'ibindi byinshi cyane, turaza kuyabona mu Kinyarwanda kuko ariho twashakaga kuyabona. Mu Kinyarwanda cyacu rero aravuga ngo Pi Core Team. Urabona ko kubera ko nyine Ikinyarwanda gikennye ku magambo, nka Pi Core Team ntago gifite uburyo gisobanuka mu rurimi rw'Ikinyarwanda, ariko andi wenda arasobanuka. Nubwo bitaba bisobanuye neza ijana ku ijana, ariko nibura icyerekezo umenya icyo bashaka kuvuga. Bakavuga ngo ukwakira itariki 3 11:43. Uyu munsi iki kiganiro tugikoze ku itariki 4, ariko ibi byabaye, ibi babishyize muri dashboard ku itariki 3 11:43. Bakatubwira ngo koresha kuri gahunda ya Pi Influence y'isi yose kugira ngo wagure ibikorwa byawe kandi ugire uruhare mu kuzamuka kwa Pi mu gihe twegereje umuyoboro ufunguye. Iyo bavuga ngo twegereje umuyoboro ufunguye, ni ukuvuga ko twegereje open network cyangwa se open mainnet. Niba uri umunyamuryango ukora ibi byose kandi ukaba witeguye kuzamura ingaruka zawe no kongera imbaraga zawe, kanda wige byinshi ku makuru y'inyongera, hanyuma shyira mu miterere ya programu ya Pi Profile ukoresheje Pi Browser. Dutegereje kuzashobora gufatanya nawe gushyiraho ejo hazaza h'umuryango wacu. Hanyuma reka dusubire muri dashboard turebe icyo badusaba muri dashboard. Muri dashboard urabona ko batubwiye ko ubundi twakagombye kuba turi guca muri Pi Browser, tugahita tujya kuri profile. Hanyuma reka duce muri Pi Browser, duciye muri Pi Browser, hanyuma duhite tujya kuri profile kugira ngo dukore ibyo barimo kutubwira. Duciye muri Pi Browser, duhita tugera kuri profile. Ahangaha tunyure kuri profile kuko ariho batubwiye twigendere, hanyuma dutegereze profile ifunguke. Hari abantu batigeze bakora ibi bintu bya profile, ni ukuvuga ko ari ngombwa ko ibi bintu bya profile abantu batabikoze babikora, kuko urabona ko bagenda bongeramo ibindi bintu, batubwira ibindi bintu byo gukora bigendanye ni profile twakoze. Hanyuma bakatubwira ko muri Pi Browser nitwinjiramo tugaca kuri profile, ubwo turaca kuri profile settings ahangaha,
hanyuma turebe icyo gukora. Urabona ko aha ngaha bari kutubwira apply for influence program, hanyuma ikintu cyo gukora rero ni igiki? Igiki cyo gukora no gukora apply kuri ibi byose. Urabona ngiye nari nayikoze kuri YouTube, hanyuma Instagram ikeneye gukorerwaho nayo, hanyuma na Twitter ariyo X ikeneye gukorwa, hanyuma na TikTok, hanyuma turebe kuko ngiyewe urubuga nkoranyambaga cyangwa se platform nkoresha ni YouTube. Reka turebe muri YouTube uko biba byifashe. Aha ngaha baradusaba gukora gushyiramo YouTube handle. YouTube handle yanjye ni Umutahira TV 72:18. Hanyuma number of followers ni 6,393. 99 abo babari aba subscribers. Hanyuma kugira ngo umenye YouTube umenye ibi bya YouTube handle aho unyura kugira ngo ubibonereka makwereke. Tunyura kuri YouTube hano niba we ufite YouTube channel ushobora kubibona. Tugeza dukanda hano, iyo urebye aka kajambo kanditse hano niko bita handle. Buriya rero no kuri Instagram bagira handle, kuri Twitter bagira handle, biterwa n'icyo barimo gusaba hariya. Reka dusubire turebe rero, hanyuma niba ibingibi wamaze kubyuzuzamo wujujemo handle hano ko ariyo bagusabye hano, wuzuzamo subscribers ufite, aba followers ufite n'aba subscribers, urahita ukanda ahangaha. Nugera ahangaha rero barahita bagusaba gushyiramo hano, barahita bagusaba gushyiramo link ni ya yindi yo kuri YouTube n'ubundi kugira ngo tuyigereho. Turongera nkwerekereka nkwereke ko tubona link duciye hano kuri YouTube, uburyo tubona link tuyibona duciye ahangaha, tugategereza bigafunguka nkakwereka uko ubona link. Ok, ndabona ahangaha birimo kwanga guhita bifunguka, ariko icyo baba bagusaba ni link yo muri YouTube channel yawe. Ushobora kuyibona niba ufite YouTube channel, ntabwo byakuyobera. Hanyuma rero iyo umaze gushyiramo iyi link uhita wemeza kuri aka kantu, hanyuma ugahita wapodetinga application. Hanyuma hano nagombaga kuba ndi guhindura, ariko kubera ko ntahinduraga nta kibazo, application yanjye ni sawa nta kibazo. Ubwo nawe ntekereza ko ari uko nguko wabikora. Hanyuma rero ibyo bikaba birarangiye, hanyuma ukajya kuri Instagram nayo baragusaba ibingibi. Instagram handle, kubera ko njye ntago nubwo nyifite ariko sinkunze kuyikoresha, ugashyiramo handle yayo hano, ugashyiramo abagukurikira. Hanyuma umaze kubikora iyi verify ihita ibe neza, uburyo bwo kuiverifya bigakunda. Hanyuma tugahita tugenda tukajya kuri Twitter, nayo urabona ibyo bagusaba kuri YouTube nibyo bagusaba kuri Twitter nibyo bagusaba kuri Instagram. Hanyuma nahangaha ni kwa kundi n'ubundi, ni bya bindi bagusaba n'ubundi nta bindi birenze. Hanyuma ukabikora gutyo, ndumva ari icyo ngicyo twari turimo dusabwa gukora muri dashboard zacu. Ibirenze kuri ibyo ngibyo udasobanukiwe, ushobora gukora comment, ukandika comment ugashyira hariya mu comment, hanyuma ugasobanukirwa ibirenze ibi ngibi kugira ngo ibintu bigende neza. Urabona ko rero platform zose Pi Network iri kugenda yigarurira dunia nzima kabisa, irimo kugenda yigarurira isi yose uko yakabaye, ibintu byose uko byakabaye. Abantu batari gufungura akaunti za Pi Network bari gutekereza iki? Bari kumva ibintu bimeze bite ko ureba isi igiye kuyoborwa na Pi Network,
kubera turi kugenda tubona apodeti zigiye zitandukanye buri gihe, ariko zitwereka yuko Pi Network irimo gukora ibintu bigiye bitandukanye. Rero nagira ngo ngusabe niba utarakora subscribe kuri channel yacu Umutare TV, kora subscribe, ukande inzogera, ukore like, ukore share, ukore comment kugira ngo tumenye, dusobanukirwe icyo tugomba gukora nyuma y'ubu ngubu. Murakoze, mugire amahoro y'Imana. Bye bye.